Nongeye kubasuhuza bene data, kandi nongeye kubakira ndetse no kubifuriza ukwezi kwiza kwa kabiri. Twinjiye mu kundi kwezi dusoma ijambo ry'Imana. Uyu munsi nk'uko mubimenyereye, turakomeza kuganira amagambo y'Imana, turasoma amagambo yanditse mu kuva ibice 30, 31 na 32, ndetse dusome no mu byakozwe ntumwa ibice 8. Uyu munsi nafashijwe cyane n'amagambo ajyanye no kwintereseda cyangwa se no gusengera abantu. Ariko mbere ko mvuga kuri amagambo yo gusabira abantu, reka mbanze gato mvuge ku magambo ari nyine mu kuva ibice 30 twahereho dusoma. Ahantu twasomye ahantu Mose yaranye n'Imana, Imana iri kumubwiriza ajyanye n'ubutambyi. Hari amagambo meza twasomye avuga ngo aya mavuta ugiye gukora ni amavuta yera, nta wundi muntu ugomba kuyakoraho no kuyasigwa. Reka mbabwire, hari umurimyi wigeze kuririmba mu Rwanda aravuga ngo ibintu by'Imana arabifashe barabipirata, abantu bakaza mu murimo w'Imana bagashaka kwitwara nk'uko n'abisi bagenda, bagafa bakaza mu murimo w'Imana bagakora ibyo bishakiye, bavuga ngo nuwakora gutya nabyo byakunda, n'ibingibi nabyo twabikora bigakunda. Ariko hari uburyo Imana yategetse ibintu byo bigomba kugenda. Umwami wacu atugire neza cyane, icyami ibintu by'Imana tukabyubaha, tukabyubaha nk'iby'agaciro. Ikindi kintu cyongeye kumfasha muri ibi bice twasomye ni amagambo yanditse mu kuva nyine 31, aho Imana yatoranije abagabo babiri, umwe twasomye ngo ni Basaleri, undi yitwa Oholiyabu. Aho ni mu kuva 31, umurongo wa mbere ukamanuka ukagenda ukagera ku murongo wa gatandatu. Muri ibi bice niho handitse ngo abo bagabo nabujuje umwuka w'ubwenge n'ubukorikori n'ubuhanga bwo kumenya gukora amabuye, bwo kumenya gucuriza habu n'ifeza n'imiringa, no gukeba amabuye no yo gukwikirwa no kubaza no kugira ubukorikori bwose. Mbibutse ko Mose ari guhabwa no mabwiriza y'umurimo yo gukora isanduku y'Imana no kubaka ihema ry'ibonaniro no kubaka igicaniro. Aba bagabo nta n'umwe wari uhari, ariko Imana ni nzima cyane, irabireba, irabibona, irabyitegereza, ibona ko Mose atakora imirimo yose wenyine. Iravuga ngo nguturanirije abagabo bo kugufasha umurimo. Aba bagabo bazi bagufasha umurimo. Nanjye ndi gusenga Imana kugira ngo Imana itwoherereze abagabo bameze nk'aba ngaba, buzuye ubwenge budasanzwe, bazi gestion financiere, bazi kubara amafaranga, abagabo bazi kubari gukora imishinga, abagabo cyangwa se abagore bazi kumubiriza abantu, bazi gutegura ibikorwa by'ibiterane, abantu bazi bega, abantu buzuye ubwenge budasanzwe, cyangwa se Imana yahaye ubwenge gukora ibintu bindi njyewe ntafite cyangwa se nawe udafite, bakaza bakadufasha gukora umurimo w'Imana. Yesu aguha umugisha cyane. Niba wumva hari icyo wakora mu murimo w'Imana, habe mu itorero ryawe, habe mu Oasis Family Life Ministry, ntutinye, ntugire ubwoba, kuko ushobora gusanga hari nawe uri Basaleri cyangwa se uri Oholiyabu. Hari ukuntu Imana yagusigiye kugira ngo usutene cyangwa se wubake umurimo w'Imana ku bwenge Imana yaguhaye. Imana idufashe cyane. Ndashaka kugira ngo rero ntinde cyangwa se mvuge cyane ku magambo Mose yavuganye n'Imana ubwo Abisirayeli bamaze gucumura. Niyo magambo nifuza kugira ngo ntindeho cyane, ni amagambo arimo ibintu byo kwinteriseda, arimo ikintu cyo gusabira ubwoko bw'Imana. Mose yingingiye ubwoko bw'Isirayeli ku musozi, aravuga ati, Mana, niba bano bantu ubagenje gutya, ikintu nkwisabira ni kimwe, njyewe unkure mu gitabo. Unkure mu gitabo ni abantu ushimye kubikira muri ubu butayu, bikazagaragara ko udashobora kubagezaho aho bateganirije. Unkure mu gitabo wanditsemo abantu bawe. Mose arinteriseda. Reka nkubwire mwene data, icyamu ukagira umutwaro w'abarimbuka. Numva ryo cyifuzo nifuza kuguha, kugira umutwaro w'abarimbuka. Nongeye gusoma amagambo muri mu byakozwe 18:24, aho Simoni nawe iyo yisabiye gusengerwa, avuga ati, munsabire umwami kugira ngo hatagira ikintu kimbaho mu byo muvuze. Aho ni 18:24. Nawe mwene data, gira ishyaka ryo kwinteresada, wingingira abandi, usabira abarimbuka. Imana igusanga cyane. Amen.
Boom.